Mwiriwe neza nshuti zanjye, ni mama Iriere wanyagarutse. Nizere ko mumeze neza. Nari nabaganirije ukuntu gusenga nta muntu bitabera. Ntago ari uko bwari uburyo bwo gupinga abanyamasengesho, ahubwo bwari uburyo bwo kubabwira ko buri wese ashobora gusenga kandi Imana ikamusubiza. Kandi ndakeka ko n'abanyamasengesho babonye abandi bantu basenga bya nyabyo nabo byabafasha kugira ngo iyi si yaje dukomeze tuyigire nziza. So uyu munsi rero naje nje kubaganiriza ukuntu wamenya ibyo umwana wawe akunda utamushyizeho agahato k'ibyo wowe ukunda, ko hari ukuntu twe tuba dukunda ibintu ariko abana bacu batabikunda. Ariko hano reka ntangirire ku bana bakiri batoya kugira ngo umenye icyo umwana muto akunda, tugendeye wenda nko ku mikino, ku ndirimbo, ku biryo, wenda no ku byo umwana areba. Kugira ngo umenye ko umwana bikunda, ashobora guseka, ushobora nko kumwumvisha indirimbo ukabona nyine abaye nk'umuntu nyine usa nkaho nawe agiye kuririmba, cyangwa ko akunda umwana we ari kumva akaririmba agasinzira, cyangwa ukabona nyine abaye nk'umuntu utuje, wenda yari ari nko kurira ukabona aratuje. Noneho wenda nko ku bintu byo gukina, ukabona niba hari wenda mwari mugiye n'urugero nk'umupira, mwari mugiye gukina umupira, ukabona nyine arishimye, arawufashe, aragiye, aragarutse. Nyine ku bana bakiri batoya bari kwiga gukina kwa. Noneho nk'ibiryo, iyo ari umwana ukunda ibyo biryo nyine wowe ushaka kwarya, hari igihe ubona nyine yishimye, cyangwa agahita atega akaboko kugira ngo umuhe, cyangwa ukabona araje. Abana ukiri dutoya hari igihe ujya kubona ukabona arasamye kugira ngo umushyiriremo, iyo ari ibyo bintu iyo abikunda. Ariko ubundi kirazira kwempoza umwana, nyine kumuha usa nkaho uri kumuforosa, cyangwa kwa kundi hari igihe uhereza umwana ikintu wenda wari uzi ko ugiye kukimuhereza, ukabona ajunguje umutwe cyangwa ararize. Ntabwo ari byiza ko siriti y'umwana akiri mutoya akabona ukunda kumuhatiriza gukora ikintu runaka, akura atakiyumvamo, kandi wenda wasanga icyo kintu cyari na cyiza ku buzima bwe. Ariko iyo umuforoshije kugikora birangira atakigikunze. Noneho ugomba kwiga. Ubundi iyo umuntu ari umubyeyi nyine hari utuntu twinshi aba agomba kwiga. Uba ugomba kwiga nibura kumenya ibintu akunda. Kugira ngo rero umenye ko ibintu abikunda, uragerageza n'urugero. Ni uyu munsi ngiye kubaha nk'urugero nko ku biryo. Ushobora nko guteka nk'umuceri, ukabona umwana arawuriye barya ibiryo bikeya, ukabona nyine arawuriye, nyine nawe ukabona nawe ubwawe muri wowe ukishima. Ejo wateka ibirayi, wabimuha ukabona arariye, ariko asa nk'umuntu mbese ibyo birya atabyishimiye. Ukabona nyine niba ejo yarariye wenda nk'ibiryo bicagase nk'agasahani, ukabona nk'ejo ariye nk'ikiyiko kimwe. Ni ukuvuga ngo ntabwo biba bivuze ko ibyo biryo utazongera kubimuha, ahubwo uyu munsi niba wabimuhaye bitogosheje, base ejo uzagerageze ubiteke nk'agafiriti urebe, uzakore indi maniyeri y'ukuntu watekaga ibyo bintu urebe. Petit à petit nyine ugenda udekuvura ukuntu umwana, uyu mwana uyu munsi niba yariye ikiyiko, nari namutekeye ibitogosheje, ejo nkamutekera ifiriti, nkabona ashobora kuba yarya nk'ifiriti yava mu birayi bitatu. Uzahita umenya ko uwo mwana ntago akunda ibirayi bitogosheje, ahubwo akunda ifiriti. Handuramo uburyo watekaga bya biryo kugira ngo urebe ko umwana bikunda.
kugira ngo utaha nubite utazamwempoza kubirya bikazamuviramo kubyanga, kandi burya ibiryo ibyo ari byo byose biba bifite akamaro mu mubiri w'umuntu bitewe nyine, namwe murabizi ibintu bijyanye n'ibyo kurya. Ubundi icyo umubyeyi abereyeho ni ukugira ngo wereke umwana inzira yo kunyuramo, ntago uba ugomba kuyimunyuzamo forusoma kubera ko wowe ushaka ko ayinyura, utirengagije akazi usanzwe ukora, utirengagije umunaniro. Uba ugomba kwiga ukuntu uwo mwana agomba kubaho yishimye kandi nawe wishimye. Ni ukuvuga ngo nyine ubwo tubonye ko kugira ngo umenye icyo umwana wawe akunda cyangwa icyo yanga, bizagaragara kuri reagisiyo ze. Niba icyo kintu gikoze agaseka, twavuga nko ku muziki cyangwa ku mikino, niba mugiye nko gukina nk'ikintu agikunze, uzabona umwana ahagurutse. Iyo ari umwana ugenda cyangwa iyo ari umwana ukambakamba, uzabona nawe ari kugusanga kubera ko uri gukora ibyo bintu, cyangwa ari gusanga icyo kintu ari gukinana nacyo. Niba ari ibyo kurya, uzabona abyishimiye, ashaka ko, mbese hari ukuntu ubundi uhita ubona ko umwana yishimiye icyo kintu cyo kurya, ashaka nko kurya, ukabona ntabwo ari gushaka kurekera gusa. Ariko nyine ku bana nyine ugomba gushyiraho limite nyine y'ibyo uha umwana. Limite mvuga nyine ni kantite. Ni byiza kumenya ibyo abana bacu bakunda kugira ngo tubeho tubanye mu mahoro, tutababangamiye kandi natwe batatubangamiye. Ni byiza ko tubyiga. Murakoze, naho ubutaha. Ciao ciao, ndabakunda. Mukomeze rero mukore subscribe kandi muparitaje, munakore like, muraba mukoze. Ndabakunda.